Yohana ngo ararira ngo arebje igitabo kibumbye gifatanye ariko ngo abura umuntu kibumbura ngo arareba mu isi no mu ijuru ngo aravuga ngo ninde wabumbura kino gitabo hanyuma rero ngo ararira arize marayika araza aramubwira ngo intare yo mu muryango wa Yuda ngwiranesheshe Hallelujah. Hanyuma rero icyo gitabo rero ni umubiri wa Yesu Kristo wamenetse amaraso ayo maraso turamurabizi neza ko ufite ikimenyetso maraso y'umukunzi uruwanjye nduwa we amaraso yamenetse Ekuyeho urubanza naraboho wendaririmba Bibiliya kuko nzi yuko Bibiliya iratubwira ngo hafi ibintu byose bishabizezwa n'amaraso ngo kandi hiyo hataje kuva amaraso ngo nditwari kuja kubabarirwa ibishaha Bibiliya Bibiliya Sama radashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhimbaraga dutumbagire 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 22:22 Yesaya wahabonye urufunguzo rw'inzu ya Dawudi zarushira ku rutugu rwe ntihagira ukinga kandi niwuzakinga ntihagira ukingura amen ngira ngo niho bakomeje kuririmba umwuka n'umwe baririmbaga nkera ngo none ba babonyeho nateguye hanyuma rero urufunguzo rw'inzu ya Dawudi nzarushira ku rutugu rwe niwe uzakinga ntihagire ukingura kandi niwe uzakingura ntihagire jenga duhe Imana icyubahiro ngiye kubabwira urufunguzo rw'inzu ya Dawudi nimurwakire mu izina rya Yesu Pamvu dushima nuko dufite isezerano Impamvu abakristo bajya bashima Imana kandi kudashima nuko igirira nabi Impamvu dushima Imana ntabwo dushima twaje hano mu gitaramo ubundi dushima isahi yariyo yose gushima ni imbaraga z'umukristo hanyuma rero Impamvu nyamukuru ituma dushima iruti izindi impamvu zose nuko Imana yaduhaye isezerano hanyuma rero iryo sezerano ni irihe ubundi hari amasezerano ico bita amasezerano hakaba n'ico bita isezerano impamvu dushima Imana nuko Imana yaduhaye isezerano kandi iryo sezerano ni Yesu kandi Yesu niwe rufunguzo rw'inzu ya Dawudi duhe Imana icyubahiro haleluya niyo mpamvu nyamukuru hanyuma kuri twebwe ni ukuvuga ngo dushima Imana kubera ko yadusezeranije isezerano muri Kristo Yesu ariko ry'imbaraga ni ukuvuga ngo icyo Imana yaduhaye n'icyo Imana yadusigiye Yesu aja mu ijuru somereza Yesu ntiyagiye adusigiye amafaranga nta nubwo yavuze ngo mbasezeranije amazu nta nubwo yavuze ngo mbasezeranije nibindi tubona twirukira cyane hanze aha kandi ari ngombwa tugomba kubibona Yesu icyo yadusezeranije ni imbaraga iryo sezerano Bibiliya iravuga ngo imbaraga umukristo udafite imbaraga tari mu masezerano isezerano icyakora muzahabwa iki imbaraga umwuka waranagira gute muzabiki bwo kumpamya iyudaya ni Yerusalemu kugeza kumpera y'isi
igitumye uhanya imana nuko ufite imbaraga ziki zima kandi zo mbaraga nizo zisezerano turashimira imana ko twasezeranijwe ibintu bikomeye akirufunguza mu izina rya Yesu Yesu yarafite ifunguze nye urwa mbere n'urufunguzo yamanukanye rwitwa urufunguzo yamenesheje cha gitabo cyari gifatanishijwe ibimenyetso Yohana ngo ararira ngo arebje igitabo kibumbye gifatanye ariko ngo abura umuntu kibumbura ngo arareba mwisi no mwijuru ngo aravuga ngo ninde wabumbura kino gitabo hanyuma rero ngo ararira arize marayika araza aramubwira ngo intare yo mu muryango wa Yuda ngwiranesheshe haleluya hanyuma rero ico gitabo rero numubiri wa Yesu Kristo wamenetsa maraso ayo maraso turamurabizi neza ko ufite ikimenyetso maraso y'umukunzi uruwanje nduwa we amaraso yamenetse Ekuyeho urubanza naraboho wendaririmba Biblia kukonzi yuko Biblia iratubwira ngo hafi ibintu byose bishabizezwa na maraso ngo kandi hiyo hataje kuva maraso ngo nditwari kuja kubabarirwa ibishaha hanyuma Yesu Kristo haleluya Yesu Kristo funguzo ngo kumena guri gitabo ariwo mubiri we turashimira imana kuko dufite ico kimenyetso tiriwe mbivuga amaraso Yesu Kristo ajya nkerereza nabivuga mu mwanya muremure ni mwaka irugo rufunguzo turashimira imana kuko Yesu Kristo yaje aritanga ku musaraba ameneka amaraso natwe turacungurwa ubu turiho kuko Yesu yamenetse amaraso niyo mpamvu Mose bibiri zivuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Mose za muri imana Amahoro mfite nyakesha amaraso ya Yesu yavuye mu rubavu rwe turashimira imana kuko twa ico gitabo Yohana ngo arishima abonye intare mu muryango wa Yuda ngo n'urufunguzo rwa mbere rwa kabiri n'urufunguzo rwa n'urufunguzo imana haye Petero Yesu yabwiye Petero yaramubwiye ngo ngwayifunguze duhe imana ishubahiro Petero yahishuri wende abandi bose barimo bavuga nguri Eliya abandi nguri uri Yohana abandi nguri Yeremiya Petero aravuga ngo nanje hari ico navuga agira gutya ntimuzi mu ishuri ku muntu ajyava mu mwamesiye mwamesiye ha Petero duhe imana ishubahiro Petero aravuga ngo nanje ndi ari cyo mvuga. Kuri Petero yari gashuhe cyane. Lome pombe sambele kopa ya sapaya. Dendo le pisa poria. Nanje ari cyo mvuga. Arangije aravuga ngo uri Kristo mwana w'intama w'Imana. Yo saravuga ati bite baturiwe uri Kristo. Hallelujah. Shuri byo ngibyo aramubwira ngo ntabwo ari inyama n'amaraso ngo ahubwo ngo ni data wo mwijuru gushuri arangije Yesu aramubwira ngo ngwayifunguze z'ubwami bw'Imana Imana Israheli ngwayifunguze z'ubwami bw'Imana asifiwe sa akirufunguze rw'amasezerano haleluya Ngwayifunguzo zo gukinga. Icyo uzafungura mwisi
namujuru tuzaba gikingutse kandi nico uzakinga mwisi namujuru tuzaba gikingutse ndahagaruka mu kanya gato rufunguzo rwa gatatu ni rufunguzo duhimana ishohero Ima wanje himbaza imbaraga zimana Uwiteka mana yacu urakomeye Mutima wanje himbaza imbaraga zimana Uwiteka mana yacu urakomeye Iranagukomera Ubutaha nzizanira abacuranzi no kubakingurira izo mbaraga rero yazigaranye ku musaraba ngo agere ku musaraba aravuga ngo byose birarangiye ageze kuzimu akora imirimo 19 haleluya haleluya umurimo wa nyuma yakoze nuwa kunyaga satani funguzo asiga mu boshe aranga mfamba bwi asiga mu boshe arangije kumuboha amubohana n'abadayimoni amubohana n'abazimu amubohana n'abarosi amubohana n'abapfumu amubohana n'abirutsi haleluya haleluya mfamba bwi abarosi baraboshe kuva Yesu yagera mumva nimuzamura baboko kuva Yesu yagera mu kuzimu mumva asifiwe abarozi baraboshe satani araboshe kandi uwo munsi yababoshe icyo yakoze niki muzamura amaboko kandi haleluya haleluya umunsi abaha satani n'abapfumu n'abakonikoni n'abazimu n'aba izo ntare mureba ziraziritse nimure mwitinya undi hari umuhungu waririmbye neza we utamukari ariko bajya ariko iyo mpagurutse bagira ubwoba basinzi impamvu njye bagira ubwoba hari nundi musore baririmbaga nabandi bakobwa nkabangara barahari bari ba bakobwa tambuka nawe hari tambukari ambereke nubundi mugoro wanu wa mashimi akirufunguza rw'inzu ya Dawudi ubundi abakristo ntabwo dusanzwe dufite amasezerano kandi amasezerano y'imbaraga Yesu amaze kumanuka yageze mu kuzimu yaramfiriye cewe nawe kubw'icyaha cyanje nawe yaramfiriye abantu bose tuba n'ubugingo buhoraho yaramfiriye Oh, hallelujah! Hallelujah!
yasize afunze ijoro byose satani n'abambari be bose icyo yakoze rero niki yafunguriye abera guhera kuri abeli ukageza kuri Jacques none ubu turakinguriwe ubu muryango warakingutse yesaya yarabihanuye yaravuze ngo umwuka w'iteka kuri njyewe ngo yansize amavuta kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza ngo yantumye no gukingurira imbohe haleluya haleluya yantumye no gukingurira imbohe mwumve mbabwira amakuru Zamuri mani shwahiro. Umuntu wabonye wa mbere ngo alo. Alo. Umunsi yasazuka. Umunsi mwami ntama w'Imana azuka. Pombela supele pori ya sala. Umunsi yasazuka. Haleluya, yasazuka. Umunsi yasazuka. Umuntu wabonye mbere ni Kefa. Uboni Petero. Yaramubonye gutyo. Niyo mpavu wa munsi Petero yavuze ngo amaso yanje aramwiboneye. Ko ni tokiza nje zamwikoreye. Haleluya! Ngo yongera kubonekerwa na nabigishwa bi 12. Ngo yongera kubonekerwa. Ngo nabasaga 105. Ngo yongera kubonekana Yakobo. Yakobo nawe aramubona. Ngo arangije kandi ngo bonekerwa n'intumwa zose. Ngo arangije kandi abonekerwa. Ngo na Pahoro. Ngo ari nk'umwana w'icyenda. Abantu bose baramubonye umunsi Yesu azuka. Yerusalemu. Habaye bashitse badasanzwe umuntu wese yamubona akavuga ngo uriya ni Mose akamuhishurirwa akamubona asifiwe turashimye imana rero Pahoro yaravuze ngo twafanye nawe kandi ngo twazukana nawe ngo turi buryo bw'Imana ihoraho hanyuma rero urufunguzo rwa kane ndashoshe urufunguzo rwa kane duhe imana ishobora cyane ngo urufunguzo rw'inzu ya Dawudi urufunguzo rw'inzu ya Dawudi urufunguzo rw'amasezerano urwo rufunguzo no munsi lope sans paix et tard umunsi imana ibwira Ibrahim ngo sokuve muri yara bakarutaye mana ya Israheli we ariko Ibrahim we soko kuruza wabizera we mwami ntama w'Imana umugabo witwa Ibrahim niba soko kuruza wo kwizera haleluya haleluya Ibrahim niba soko kuruza wo kwizera mwana olefo kugeza neza umunsi yashoreye umwana waje kumutamba kuri mori mwumve mbabwira makuru zombe pepe le zombe onkelo elongelo ketasa gwinwa panguka papa tuje ujale kugitamba Moli bosema uko impamvu dutaramye impamvu turiko dushima imana nuko bera uyu munsi nuko bera ko hari gitambo impamvu dusenga nuko hari gitambo kandi gitambo cha Ibrahim kuri Isaac Isaac yararangije imyaka 12 imana amubwira ngo uyu mwana agende uje kumwica kubera ngewe
uje kumunyicira Ibrahim aravati bite uri murambira gute ndimo ndakubwira ujyana umwana wanje wawe uje kumwica kandi kuberanje kandi wowe umwigicire wenyine Abraham ati niwe umbwiye niwe wankuye mbwi gucisha inara nibyo bikubwiye aramushorera mujyana ariko ntugira ubwoba Mana yanje komeza uje umfasha Utarabihene zicungira Ore nize ijambo wambwiye Singabure ku mbaraga zawe Komu wikomeye biriho Undamburira amaboko yawe Umibaraga kubuduka yashaka umusezerano sezerano natwe tuzabonaho ariko sezerano rya Yesu Kristo hanyuma Ibrahim amugereje kuri Moriya aramaramaza rwose kuba umukristo n'ukumaramaza n'ukumaramaza burundu ukavayo tumaramaze mu izina rya Yesu haleluya Ibrahim rero ngobona marayika araza aramubwira ngo hagarara wikoze inkota ku mwana ngo hindukira urebe inyuma yawe ahindukiye abona imfizi y'intama Abraham yigeze kumubona mushusho ifizi y'intama Icyo gihe yari gifashwe ndiriye Ibiye biyoranye dore Yesu araje Buriya Yesu araje Ibiti bize umatuba ngo ruzahindura ngo babe shabako ngo ruzahindura babe shabako ngo ruzabafata rubatsinde izo ni imbaraga z'ubutsinzi izo ni imbaraga za Yesu Kristo kwa umugore wa Isaka ninde Sirebeka muzu munsi ashakwa kuba umugore wa Isaka ni ibintu bitoroshye Eliyazari ni we wagiye kumushaka aho habaye igitangaza
gutinda iminota yaje ni mice cyane za muri max tubye kamwe cyane gisirimba aba pastori baraha utwe gutinda gisirimba cyacu amahoro wa turaziranye twabanye mu majoro atatu yushize tivye bimeze neza harandi arindwi ndagira ngo pastori yarampamagaye ejo Ishimwe ni ryawe Ishimwe ni ryawe Ishimwe ni ryawe Yesu Haleluya Rebeka ajya kwa Isaki ngo baramurebye ngo baravuga ngo uyu mugore ngugiye uyu mushiki wacu ugiye ngo urujara uzakomoka muri we ngo ruzahindure amahanga ngo ruzahindura ababisha bako de la semorque lengo etele borsa faria de sangole meste pesi polega moketa melepo niba hari chimana yakubwiye uyu musiri mumu icambere imana ntibesha oya chakabiri kigiri bagasi ichaga tati jambo ivugiyu gayo ibikurikira ni myaka ibihumbi Chambere na giti vesha oya Ichakabiri giri magasi Ichakaka kishapo yiku kiyugayo Nini kurikira ni miyaki miumbi Halalala Ese mugira ngurusha aro Gwarebeka nuruhi Niba jake na Mufuko Ibrahim imana mugi yaramubwiye ngo ararumurebe mu kirere abona inyenyeri izo nyenyeri mugira ngo nizi ubu turi inyenyeri za Ibrahim twebwe inyenyeri haleluya muzuwe yari mavuga uwo munsi azabyara ni Yakobo Yakobo ngo avuke abyara abana 12 ngo aje kubaha amasezerano ashashe akora kuri Rubeni abona ntacu amuvugaho kubera hari cyo yakoze kitakwiriye akora kuri Simeyoni aravuga ngo uyu nawe ntacu namuvugaho kandi ubundi yabonaga yarashaje akora kuri nde kuri Lewi nawe abona ntaca mukozeho maze ngo rero agera kuwa kane bose bari niwe yuta intara yo mu muryango wa amukozeho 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 aravuga ngo Yuda we ngo bene so bazagushima Yuda we ngo bene so bazakwikubita imbere Yuda we ngo ndakurebye ngo ukuboko kwawe ngo gufasha ku ijosi ry'abanzi bawe izo ni imbaraga nababwiye aramubwira ngo Yuda we ngo ubwami bwawe ntibuzava kuri Yuda aramubwira ngo Yuda we ngo ndakurebye ngo umeze nk'ukicana c'intare aramubwira ngo Yuda we ngo ndakubonye ngo inkoni y'ubutware ngo ntizava ku birenge byawe ngo nyirayo ataraza haleluya iyo nkoni y'ubutware yavugaga n'ubwami ubwo bwami rero isezerano imana yasezeranije Ibrahim na Isaac na Yakobo niyo mpamvu tujya dusenga n'uyu munsi tukavuga ngo imana Ibrahim na Isaac nande na Yakobo nuko ari bo bagabo batatu imana yasezeranije isezerano rikomeye iryo sezerano ryuzuye ku mugabo witwa Dawudi Dawudi rero niwe imana yuzuye isezerano kuko niwe wahinduye Israheli yose kubera imbaraga z'amasezerano duhe imana yasahimbaza izo mbaraga z'amasezerano z'urufunguzo nizo Eliya yahagurukanye agerana ku musozi Karumeli ndashoje mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'umukozi w'Imana muzi ico zikora imbaraga z'amasezerano uzakira uyu mugoroba hanyuma utangira gushima Imana mfa mbabwire izo mbaraga z'urufunguzo nizi ni imbaraga zo gukingura ijuru no gukinga ikuzimu izo nizo mbaraga twahawe abakristo twahawe imbaraga zo gukinga ikuzimu no gukingura ijuru mureke mbabwire turi mu birere bibiri mu Kristo wese ari mu birere bibiri turi hagati y'ijuru turi hagati y'ikuzimu iyo utazi gufunga ikuzimu tibikunda kandi satani yo ararekereje arindira gusa kugira Eliya yahagurutse ku musozi Karumeli buriya yagiye yafunze ikirere cy'ijuru arakinga kingira abazimu abadayimoni abambare ba bayari bagaragaza gukora kuko Eliya yari yafunze ijuru bibiri iravuga ngo bafite ubushobozi bwo gukinga ijuru haleluya izo mbaraga nizo Yesu yadusigiye nizo twishimira
kuko turi abana b'Imana bibiri iravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana ngo abo nibo bana b'Imana muve mbabwire ikintu gikomeye cy'umukristo agomba gushaka no gusengera buri munsi kugira ngo namashimwe yiwe nuko Imana igomba kumuha imbaraga kandi izo ni imbaraga z'amasezerano bibiri iravuga ngo abasore b'imigenda ngo bazirukanka baruhe ngo ariko abategereza uwiteka ngo bazasuzwa mu imbaraga sha ngo zimeze nk'izi kizu yo bamu pahara yavuze ngo ngo nubwo tugenda nk'abantu ngo ariko intwaro z'intambara yacu ngo sinkize abantu ngo imbere y'Imana ngo zifite imbaraga ngo zo gukubita hasi impaka no gusenya ibihome gukubita hasi kandi ngo dufata mbere ibitekerezwa jo mu mitima kugira ngo tubigomorere Kristo niyo mpamvu rero pahara yandikiye Abefeso arababwira ngo ibisigaje ngo mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwawe bwinshi ngo muhagarare mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani arongera nandika aravuga ngo ibasha gukora ibiruta cyane nibyo dusaba nibyo twibwira ngo kuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo ibasha kubwira Abefeso arababwira ngo bene data ndabasabira ngo kugira ngo Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ngo ibahe umwuka w'ubwenge n'ubwishimo ngo bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu ngo abone uko aweza ngo mwishe mwiringizwa niyo bahamagaje ngo mumenye ngo n'ubwishimo bw'imbaraga zayo butagira akagero ngo iziha twebwe twebwe abizeye ngo izo yakoreye muri Kristo Yesu ngo ubwo yamuzuruka mu bapfuye izo mbaraga nizo umukristo agomba guharanira no gushaka ngo bajye bagenda bagwiza imbaraga ngo bari mu maso y'Imana isi yose imbaraga z'Imana uyu mugoroba muri aya mashimwe utahana imbaraga z'Imana utahana izo mbaraga z'Imana
Hallelujah. Wonga la chani, hallelujah. Hallelujah. Wonga la kan. Atukuzes. Tujya kufunguri kya. Hallelujah. Tujya kufunguri kya. Tujya kufunguri kya. Mizina. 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 Kongera kandi tugiye gukingura mu izina kongera kandi mu izina haleluya he kongera kandi kongera kandi haleluya kongera kandi Yeah.